Umuseke TV reka tubahe ikaze mu biganiro byacu tukaba tugiye kugaruka ku makuru atandukanye abarimo avugwa turi kumwe n'umusesenguzi David Marshall. Marshall ndagusuhuje cyane. Ange ndagusuhuje nanjye n'abadukurikiye bose babarereye hose. Ndabona umeze neza ku gapira wambaye. Kameze neza. Uragakwiri. Ange rwose. Cyangwa urabona ntameze neza wagira ngo unshiture. Meze neza rwose abakubona ndabona ndibaza ko harimo babona ko ukeye cyane. Urakoze cyane. Reka tujye ku ngingo zacu turareba imirwano ikomeje kubera mu nkengero z'agace ka Kanyabayonga. Ubu inyeshyamba za M23 ziravugwa ahitwa Kagara. Twabashe kuvugana n'umuvugizi wa M23 Wiringoma ariko ntabwo twabashije kubona ijwi kuko twandikiranye ntabwo yabashije kuduha ibijyanye n'ijwi kuko yavuga ko bari bari mu rusaku rw'amasasu yakoresheje tereme ngo barimo barakambakamba. Turaza kureba radio Bunagana FM iri mu nzira zo kuvuka. Ese iyi radio iraza guhindura iki? Iraza gufasha iki? Turanareba igihugu cya Congo Kinshasa cyatangije imirimo yo kubaka uruganda rukora intwaro, ndetse izo ntwaro hakaba harimo n'ibisasu biturika nka za grenade. Turaza kureba nabyo icyo zishobora kuba zamara mu bijyanye n'uko situation meze. Ese uru ruganda nirwo rukenewe muri aka karere? Turaza kubigarukaho. Turanareba umunyapolonye wari umaze iminsi akatiwe igihano cya burundu muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kubera gukorana n'inyeshyamba. Mu minsi mike cyane yahise arekurwa, ubu yasubiye iwabo muri Polonye. Nk'uko nabivuze rero tugiye kuganira kuri aya makuru mu buryo bwo gusesengura turi kumwe na David Marshall. Marshall, reka tuduhere kuri aya makuru ashyushye y'imirwano imaze iminsi ibera mu nkengero z'agace ka Kanyabayonga, aho inyeshyamba zihanganye n'ingabo za Congo Kinshasa ariko no ku zindi axe z'imirwano banyuzamo bakarwana nk'ayitwa Rwindi ndetse no muri ibi bice bya Masisi. Marshall, kubera iki aka gace ka Kanyabayonga kagiye kumara hafi cy'umweru ari isibaniro ry'imirwano mu bujyanye n'urugamba bisesengura gute? Okay, byabyo byose Kanyabayonga na navuga yuko ifashwe yaba ari umwuzuro w'ifatwa rya Rucuru nka territoire, kuko M23 kuri no episode y'intambara ahere muri 2021 hafi na 2022 imaze hafi gufunga imyaka 3 irwana na leta, habayemo byinshi sibyo tushaka kwinjiramo, ariko bivugwa yuko bigaragara yuko nta territoire nimwe muri Masisi, muri Rucuru, muri Nyiragongo yari yafata ku buryo buri complete ngo uvuge ngo yafasha ahantu irahafata nyine hose yahanweza. Nta na hamwe rero urumva iyo abantu barwana ngira ngo nubwo M23 yakunze kuvuga kenshi ko idaharanira ku konkaringa uturere gufata uturere ahantu cyangwa hariya, ikintu ubona ko umuntu yavuga ko ari gifite sense itari ukuri. Nge ntabwo navuga ko ari ukuri kuko by'ukuri bagenda bigaragaza nk'abafata ahantu ariko bakabihakana ko atari cyo baharanira. Rero ubu noneho byaba bigaragara ko bafashe intara district nani territory ya Rucuru yose, kandi ubundi iyo abantu barwana bivuga imyato irimo no gufata ahantu icyo bo bahakana nyine. Rero bazaba bafashe Rucuru yose nka territory ifite ikisobanuye, ariko hari n'ikindi wakongera kuri Kanyabayonga. Nuko mbere yo gufata Kanyabayonga muri amasaha 48 cyangwa 24 byavuze ko bafashe agace ka Mirangi gafite izina rikomeye cyane, akace kavukwamo n'abantu bakomeye muri Kongo barimo na General Major Rankunda. Niko abahazi babyemeza iyo ukurikiranye neza, kandi muri Kongo notabilite n'ikintu gikomeye cyane.
muri Kongo na tabre n'umuntu ubuzwi n'umuntu bavuga rikijyana ko tuguze kubita twebwe ahantu wenda mu Rwanda ni ikintu gikonta cyane muri Kongo buje ibihugu bigira amateka atandukanye so kandi wibuke uko cyangwa twibutsa dukurikiye ko nuvuga M23 cyangwa Alliance Fleuve Congo ntabwo uri bukuremo ko muri histoire yayo hazamo nyine no muri philosophie rwandira hazamo na SNDP SNDP rero yari yobowe na Rurankunda cyangwa se nayobowe na Rurankunda kuko ngira ngo nta tegeko risesa SNDP ryabayeho yego cyo ni kirano bagumana no kuvugaho so rero Kanyabayonga nicyo umuntu yayivugaho mu buryo bumwe cyangwa ubundi ariko hari n'ikindi cyakabije nshaka gusitasimbukiraho nuko ibyo biravugwa kuri Mirangi na Kanya na kuri Kanyabayonga via Mirangi ariko binavugwa ko binavugwa mu minsi ishize habaye amakuru kuri aturuka muri leta ya Kongo yemeza yuko hari uturere dutandukanye genda yigarurira muri access zitandukanye rero yego muri zo access zavuzwe na leta ya Kongo havuzwemo nka Kibirizi na Vicumbi ariko kwibaza bishoboka bite gufata Kibirizi ugafata Vicumbi kandi ari nk'umugongo uhetse ruhetse Kanyabayonga none Kanyabayonga ikaba isumbirijwe so urugamba rurimo kubera Kanyabayonga rurasa n'uruvuguruza makuru amaze iminsi atangazwa na Kongo ko yagiye yigarurira ahantu hatandukanye kuko ntabwo nibwira ko leta ya Kongo ifite Vicumbi ikagirana Kanya ikagirana Kibirizi yaterwa muri Kanyabayonga ntibishoboka kuko n'umuntu utera Kanyabayonga uturuka mu byukuri muri ibyo bice bya Rwindi bya Vicumbi kuragise ya Rwindi hari uburyo byasho kandi impamvu mvuga ibi ngibi nuko nka Vicumbi ku kiyaga cya Edward ngira ngo niko bimeze kandi uri kuri icyo kiyaga ugasa nk'uwerekeza aho za Rwindi se za Kibirizi na yose donc muri make nagise itagaragaramo neza ko kabanyobwa habera imirwano ufite amaze kuvuga haruguru niko kuvuguruza iki gitero cyo kuri Kanyabayonga cyangwa gusumbiriza Kanyabayonga no kuvuguruza icyo umuntu yakwita nk'ikinyoma cya leta maze iminsi ikoresha ko ifite utuduce maze kuvuga haruguru ikindi najyaho tukiri kuri Kanyabayonga nuko Kanyabayonga of course iragaragaza ko ari uku wabyise ngo kunweza gufata ukagumana ukagumana ntuze iyo ntuze iyo rucuru yose ariko Kanyabayonga na marembo yinjira muri Granor uva muri Petinor no kuvuga ngo ubuvuye muri rucuru uvuye no muri uvuye no muri Masisi kubera ko Kanyabayonga iyo urebye ukuntu iriya circonference cyangwa suri ya muzenguruko w'ibirindiro bya M23 nubundi hari uburyo bigaragara ko Kanyabayonga yatewe cyangwa yaterwa uvuye za Mweso kuko Mweso ni muri Masisi nyana Mweso ukazamuka za Nyanzare ujyaho Kikuku uva Kikuku werekeza Kanyabayonga werekeza Mirangi uva Mirangi ujya Kanyabayonga kimwe no kuva Rwindi directly werekeza Kanyabayonga kimwe no kuva Kibirizi aho ngo twavuze haruguru werekeza Kanyabayonga so umuntu abyumva nk'ubuce butandukanye ariko bufitanye isano mu byukuri cyane cyane ko nk'ibintu by'imirwano bikunze gukurikiza imihanda urumva yerekeza hehe nabonye abakoresha ikoranabuhanga berekana ko Kanyabayonga nayo iriya rute goma rucuru Kanyabayonga bakwenda kwita RND cyangwa rute nationale ya kabiri so ni ibintu byo muri Kongo nyine nuko umuntu abavuga inkuru za kure ariko nuvuga ngo nugufata rucuru yose ariko ni no kurangiza ikibazo cyo kuri Masisi kubera ko nubundi yo Kanyabayonga yabaga ifitwe na leta washobora guturuka muri Kanyabayonga ugacaho za Kikuku ugatera Nyanzare birashoboka wava Nyanzare wihuta ukaba waterana za Mweso kandi ziri muri Masisi sibyo icyo rero tugicumbikira ahangaha ariko tuvuga ngo Kanyabayonga iramutse ifashwe cyane ko nuko twe nk'abasesenguzi kuvuga ibintu by'ahantu ngo hafatwa hazafatwa inshingano zacu ariko by'ukuri kwemeza ko Kanyabayonga yamara amasaha 48 yanda kuri kiduhereye umunsi tuvuga nari mu maboko ya leta ya Kinshasa biragoye
biragoye icyagatatu nimirabera hafi ya hafi yawe cyane ikindi navuga nshaka kuvuga cyagatatu dusoza tuba kuri kurikanya abayonga nuko kanyabayonga yoherejwemo indwanyi zingwanyi bita kabundi general kabundi kandi general kabundi no mu Rwanda ufone ni mwene wabo mu byukuri ugiye kureba wabantu muri 23 abakomoka no mu bwoko bw'abatutsi ari muri Kongo baracyabikoresha ibyo ngo by'abatutsi n'iki byose ni buri mu bacana ho muriro ni bo barimo gucana naho muriro kuko umwe aracana umuntu ndagacana ndi abantu rero barimo kuvuga bati ino ntambara ya kanyabayonga impamvu yabaye kanyabayonga wa mugani ngo ngoma yakubwiye ngo barimo kuyikamba kamba ngo barimo barakamba kamba yego ikigira gwara cyakoneri ngoma nyine n'icyo ngicyo ntakunde urumva aba yagerageje ahubwo ariko kanyabayonga irimo kurwanirwamo n'abarwandofone bombi hari n'undi mukoneri nabonye bavuga muri FRDC we ntabwo nsanzwe muzi nawe ngo urimo gufasha kabundi rero Tshisekedi akaba yarabohereje avuga ati mugende mu Rwanda ashana bene wanyu wenda nimwe bwe bya mwashobokana iturufu ya nyayo oya sinakubwira ngo ni ya nyayo cyangwa si ya nyayo na mahitamo ya Tshisekedi ariko icyo nzi cyo nuko nta ive bakuko aba Rwanda fone bazobereye ibyo kurwana ukabundi ngo numurwanyi kuko yabaye muri SNDP numurwanyi baraziranye urumva numurwanyi ndimo gushaka uwo izina ryo mu koloneli nabo ntago nsanzwe muzi najyaga ntamwumva afite n'izina rwose ndaje ndigweho cyane ngo ninde uwo kabundi uwo nguri kumwe na kabundi neza kumubona hafi ndamukubwira ntago ari kure ibyo ntekereza niki so rero urumva yitwa mudahunga mudahunga naye no mu Rwanda fone uko no mu Rwanda fone niba ari simbizi ntago nsanzwe mubona uyu rero urumva ko byukuri hacakiraniye indwanyi zitoroshye urumva sinjya amenya ngo umuntu uyoboye axe ya rucuru nako zone opérationnelle wo muri tete twari rucuru niba sinzi ngo ninde muri mu 23 alias Fleuve Congo nzu wa Masisi hari yako ari general Baudouin Ngaruye ariko uwarucuru ashobora kuba ari general Gaceri ubwo rero urumva ko barimo guhangana bya nyabyo ndetse hari namakuru wenda agoye gushyira hanze bitabiri no mu bintu byacu ariko agaragaza nasa novuga ko iri yagise iri hingwanje zitoroshye abantu bagiye bambaza bati se kukikanya abanyonga ariko n'ibyo navugaga nyine n'ahantu ushobora kuva wa updatinga politique n'intambara kuko intambara ni politique biragendana kubera iki kubera ko urava muri kanyabayonga uragira kanyabayonga in compression bivuze ko umaze gufata rucuru yose uyadministre ukubyumva cyakabiri cyagatatu nako nicyo narindiho urava muri kanyabayonga nyine ujya muri territoire ebyiri yaba ya Rubero uretse ko ni ya Beni uretse ko ya Beni wanayijya mu Ciye Vicumbi ukoresheje ikiyaga cya Edward twarimo tuvuga haruguru gusa nyine ntago nzi neza ko mu Ventura afite ubushobozi buhambaye kurwanira mu mazi ariko ejo bundi twari twabonye Makenga General Sultan Makenga arimo avuga ko bo badafite intention yo kurwana bafata n'icyo navugaga kare nyine ahubwo bo bategereza ko leta ya Kongo ibatera hanyuma ngo bakazakomeza kwirwanaho kugeza ryari ntacyo reka nsonze cyo gatatu cyara kanyabayonga n'icyo ndashigarukaho kanyabayonga uruva kanyabayonga urerekereza muri Beni ushobora kwerekereza muri Beni nyine uciye no mu kiyaga cyane navuze haruguru ariko ushobora no ni inzira yumvikana kuva kanyabayonga ujya muri Butembo aho ngaho muri Rubero Butembo no mu gihe wa kabiri mino rukivu mu bunini ni umujyi ukomeye cyane utagira ngo n'utudu center mujya muvuga ngo uravuga kicanga ngo uravuga iki niki ni umujyi wa nyawo ukomeye ndetse na cyane urumva ni muri umuntu wa Goma ntuvuga Butembo byumvikane nka za Bukavu umujyi ufite ibuga by'indege ufite rero nkavuga ko nkabona ko niba kanyabayonga ari umwinjiro wa Rubero hari abandandi abanande niko wenda bamwe bavuga ni ubwoko bukomeye muri no rukivu ndetse nanavuga ko ari bwoko buzi imbere mu bukomeye haba mu kugira amafaranga menshi na influence politique ni wabo wa Julien Paruku uriya nyine general major Makenga yise ngo ni kakagabo ni we yise akagabo
kandi yarahoze ngo paruko kandi yarahoze ari ntuzi ari guverineri wa Norukivu muri 2012 niyo bahanganaga nkuko nyine muvuga jenerali Cire Mwami cyangwa se wa wundi wagiye amaze no kwibagirana so urumva rero ko n'icyo umuntu yavuga kuri Kanyabayonga sinzi neza ko amasaha 48 ari bushe Kanyabayonga itaguye ntago bishoboka ariko rero yagwa yagiranye n'urumva irimo ingwanyi zikomeye irimo abo bakabundi irimo ikindi kintu kibi navuga ko bishoboka kuba barimo barwana mu bushobozi bafite nk'abajenero ariko banarwana ku gaciro kabo kabarwanda fone niba ari gipatane bapatanye batikanya Kanyabayonga ntivemo dore ciko yaramucitse namwe ntibacike niba ari kuvuga ati nibacika turababamba kujya kuri rya tegeko ry'uko nyine unani urugamba bashobora no kumucira urubanza bakamwica ibintu nk'ibyo ariko urumva bamwe bakavuga bati nabonaga kumbaho nanyabaga biganira bavuga bati se Kabundi aremera kuneshwa ese Kabundi araza muri bene wabo baye mu 23 nko gukiza amagara kuko urabona ko abantu basigaye bajya muri mu 23 nko gukiza amagara kubera kirya gihano cy'urupfu kandi twabivuzeho kenshi mu biganiro byacu hano ku Museke TV so nicyo navuga rero hamara uhise ujya kuri Makenga wongeye kugaragara rwose ameze neza mu ruhame ameze neza yego yabaye n'umujene yabaye umujene rwose ameze neza ameze neza Makenga ariko arakuze ni mukuru Makenga nubwo tudafite amapeta angana n'ibyubahiro ariko ari muri generasiyo zanjye turimo kugenda nyine dukuramo akarenge Shauri Marshal oya wapi urumva so nkabona niko ni generasiyo yanjye Makenga rwose nkabona ko rero uko byagenda kose biriya nuko M23 ivuga ibibeshya ntabwo yavuga ngo ntagishaka gufata ahantu kandi none Sigeri kumwe na Alias Freve Congo bavuga ko bazabohoza na Kongo ngira ngo izo nshanje nabyo Makenga arabivuze baravuga ati tuzaca ntabwo yavuze direct ko bazafata Kinshasa ariko yavuze ko bazaca uburyo bw'abantu bagenda babarasaho bazahangana n'abantu babarasaho kugera bacecetse burundu arewe ako se Makenga jana Makenga yavuga kuriya tuvuge reka tuvuge ibyivugo n'ingiro baravuga bati ntago bahanda gukonkaringa uturere no kugira gute intara n'ahantu n'iki bintu nk'ibyo ariko bagera ahantu bagahita bihanagura icyuya bakoresha za mitingi za karundura arewe none se bafashe ngungu ejo bundi nabonaga barimo berekana imbunda bafatiye ngungu General Baudouin ngaruye yereka General Maheshe Bernard wungirije Makenga intwaro bambuye abo barwanaga ndetse n'iminyago irimo n'abantu babiyunzeho bo muri FARDC. Sasa nufata ibyishimo morale izi nyeshyamba zigaragaza iyo zafasha ahantu ukanafata izo rhetoric ayo magambo bakunze kugaruka bavuga ngo ntibashaka kwigarurira ahantu urabona ko rwose c'est un paradoxe total ni ikinyoma cyambaye ubusa biratandukanye ahubwo bafasha ahantu nyine ubona ko bunguka umubare munini wa manpower bakeneye abasirikare benshi kuko uko bashaka gufata ahantu uko bashaka uko bagura ibikorwa nako bahura na challenge y'abasirikare bo kurinda aho hantu kugira ngo habe umutamenwa nyine hatamenwa kandi bagumana ibyo bavugaga byo muri agise zindi bagumana niba ari challenge niba ari it's a challenge niba ari challenge ni igikwazo ni ikintu bahanganye nacyo cyo kugota umujyi wa Goma mu buryo budashidikanywaho ndetse navuga ngo uko ingabo zo muri Goma ziyongera ibikoresho zongera amayeri buri kimwe cyose nabo abo batangiranye bagotagoma sibo bakomeza kugira uko leta zamura gatuza no bazamura kandi mu mubare w'ingabo n'ibikoresho so gufata ahantu rero twabonye abantu benshi bajyamo twabonye cyane uburyo bashyizeho umutwe wa police n'iki byose kugira ngo bakure ingabo ahantu hari hataba vacuum hatasigari ubusa hambaye ubusa bira byose nabafite na local defense barimo kubaka ziri inyuma y'abapolisi urumva so rero ntabwo ibyo nabitindaho ariko by'ukuri biranumvikana ko aharaba gusa icyo umuntu yavuga nuko muri iryo fatwa rya Kanyabayonga se ni ugufata Masisi bigira imbere abantu bamenyereye hariya bakubwira yuko bagenda barerekeza mu bice bikize mu buryo bw'amafaranga n'amabuye y'agaciro n'iki buri kimwe cyose ariko nanone barimo kurangiza ahari menace zashoboraga kubatera ubwoba kubera ko
ahari imiji hari amasenta hari ahantu hashobora kubinga bo za leta zikaba kubinga bo za leta n'inyeshya urufe yabo n'imibiro yabo biratandukanye barasa nk'aberekeza mbega nk'abasoza hatuwe siri tuhatuwe n'abarwandofone icyo kitu tucyongereho barasa nk'abagana hari amashyamba adashobora kurwanirwamo na leta amwe namwe so menace yabo bizaba nyaho mesiri imbere rero gusa basigare gusa ukuzi baguseguma bafatakanye abayonga badashaka kwerekera imbere cyane muri bute muri butembo hari hazabaye intambara z'urudaca kubera iki kubera ko wagise yakanye abayonga izababera kasa mutwe nayo kuko inga bashobora gufatakanye abayonga ariko hirya yakanye abayonga hari aho butembo hashobora guturuka nk'umugi hashobora guturuka ibitero bihambaye bibarasaho kuko hari ubuzima nyine amaguverinoma ashobora gukoreraho ikindi kanye abayonga izarindwa butembo izarindwa bikomeye M23 zaba yibukaye neza yuko ubwo yafataga umujyi wa Goma ku tariki 20/12/2012 butembo yabaye ubushenye ya kabiri kuri guverinoma ya Kinshasa niho yimuriye ubuyobozi bw'intara ya Kivu ya Majyaruguru twari twigeze kubivuga ko niho kahongi yagiye gukorera paruko uwo yita Kagabo twari twavuze ko igihe umujyi wa Goma habera imirwano ugafatwa M23 igomba gusiga ahantu hasa naho ari ubuhumekero cyangwa sinzira yo guhunga kuba bavuye igoma urumva gufata kanyabayonga bitabikosa amakosa yo twivugiraga twebwe nk'aba abasesenguzi nyine babasivire amakosa yo nyine M23 n'undi yakoze kera igo tumujyi wa goma ntiwufate igafata sake igafata igakomeza gufata ari za kibumba igakomeza gufata za hafi na za Minova donc igafungura ya mihanda zose icyo twakwita amakosa yo gukora iyo cut-off ya Burundi yo basa nabayikoza ariko kandi basigaza icyo kivu basigaza agace ka cyacyambo cyanzuro kigera bwera mana na Minova itarafatwa na nubu ngubu akuba wibaza se ubundi koko ese ko binashoboka uruhunga ugahunga uciye Minova wahacisha ibikise harasa wahacisha ibikoresho bikomeye wahacisha ibifaro byawe wahacisha imbunda zawe wizeye kandi M23 byukuri ibihareba n'amaso erega nubwo M23 itagira idakandagiza ibirenge mu kivu neza ariko nta kilometero kiba kirenga irebe kivu uwo muhanda biwureba gutya wende naha patrolling yafite zambushe yafite ibyo bita ama OP yabo OP observation post zabo zihareba neza simbizi rero ariko uko biri kose kuba nicyo navugaga bashobora kureba none muri leta bakavuga bati iri ya Bukavu nayo M23 iri muri Karehe zitwari ya Karehe Karehe numvise ngo bahara kandagiye bahita bahava ariko nibyo navugaga haraho batari ariko bareba nese wambwira ngo ko bakandagiye muri sati bakagenda nti babayireba yose babayi control bayifitemo ariko na undercover babo abamaneye ko babo bakomeye cyane baba hacunga isaha kuyindi bavuga ati noneho hanyuza ibingibi turabona nibo bapakira ibi nibi bashobora kugenda bakabifata rero cyo navugaga leta ibona nka muri Goma nako muri Bukavu irahafite nibyo wenda izinyeshyamba ziri hafi yaho ariko igihe na butembo yasumbirizwa shaka gusa noneho bya binarangiye rwose bageze muri kanyabayonga erega ikintu M23 izakora ari buto izakanda ugoma ikikuramo sizigune yihari ko reka tuzakubye twitere imetero twire ariko hari buto M23 izakandimwe ugoma ikikuramo byanze bikunze harimo nizo za kanyabayonga zafatwa leta ikavuga itaho kugira ngo dukandire kugwiza imbaraga zo kurinda umujyi wa Goma twongereho n'izindi zakabe zo kurinda umujyi wa Butembo reka tuvumese kamwe turinde hamwe ho bikunda kandi byakunda nyine nka za Butembo bazirindira hirya kanyabayonga bakabasha kurinda Butembo ariko kurinda Goma byarabananiye ntibinashoboka gisirikare ntago byavamo gusa Goma irinzwe na politiki na diplomasi ntago irinzwe n'imbaraga za gisirikare uko mbibona jyewe David Marshall reka turebe n'ubundi namakuru asa naho ari ayavuba twabonye ejo bundi madame Scovia mutesi arimo aganiriza imfungwa z'intambara zirimo abarundi twibwiraga yuko bari abantu twigeze kumva ko ngo bamwe bashyikijwe ku Croix Rouge bagiwa ariko twongeye kubabona abari bumvise ibyo M23 atangaje turongera turatangara kuki Burundi budashaka gufata bari abantu u Burundi sabwo namenye impamvu budashaka gufata bari abantu ubwo n'ikintu umuntu yabaza abavugizi ba leta y'u Burundi umuntu aramutse kubabona kandi ni ibintu biba bishoboka buryo umuntu yabishyizemo imbaraga ariko kimwe cyo abarundi bagiye kurwana muri Congo
ndavuga au départ ba yagaragaraga nkaho u Burundi bifite position y'ubuhuza mu buryo umwe cyangwa undi kubera kurumva president ndayishimiye niyo yoboraga East African Community cyo gihe ndavuga nyine mu gihe byatangiraga u Burundi bwagiye za Rwanda bujya muri conclave zitandukanye zahuzaga ba president Sharm el Sheikh mu Misiri ngira ngo Nairobi Arusha Addis Ababa mu bice bitandukanye biragorana cyane ryo kuba wari igihugu kigeze kugira ya position ukemera yuko bamwe mu bafashwe hariya muri chronologie igihe bafatiwe wumva ko Burundi bwari bukiri muri opposition nibura ubu ngubu wabonye hako bara bafure muri ku kwezi kwa 5 no kwa 4 bari yabo wabemera ariko bari bamerance bande yande bose bafashwe Burundi butaremera ko bwagiye hariya cyagiye nyine banabwira ku Rwanda yuko ibyo bintu batazana bijyamo sha umva se bavuga bati kare Shamuzi rwano nk'abantu babagabo nk'abasirikare rega mu gisirikare abantu mu bintu abantu biga n'ese bari abantu bameze kuri yawe wa ujya kubemera ku buryo bwihuse ushaka iki kandi ubona nta n'icyo banabaye barakibaye nibyo kuko ntago ari kumwe n'imiryango yabo ntabwo barimo kugira gute n'iki ariko iyo batari kumwe n'imiryango yabo abarundi bashaka kuvuga batereka dutegereze turebe icyo kisekeda azemera na yemere ibiganiro bazataha muri framework ibiganiro kandi ibiganiro amaherezo nyine bizaba buri hagati n'inyeshyamba n'ese ntambara nange gute bataganiriye so abarundi bazi cyo bazigamye bazi cyo bajisha hariya kandi abarundi bazi ko bafite n'uburyo bashaka kuganiramo na ziranye shyamba provike bano bagize amahirwe yo kubona ko bakiriho hariya makuru nayo kuyabona nabyo ni ingenzi ubundi bakaba basengera Scovia kuko yabahaye amakuru bigoye kubona kuba babona inyeshyamba zabo zikaraba zisiga zigira gute kuri inyeshya kuri ya nako unaka abakabitre dogere babo bizira mfungo z'intambara ari amakuru wakwibwira ko yakangurira abarundi mu kujya kubafata nibyo birumvikana ariko kuno kubereka ko bariho mu buzima bwiza donc bagifite ubuzima buriho bumeze kuriya bishobora gutuma abarundi batseta n'ibirenge mu yandi magambo iyo mu 28 naberekana abarundi bari gukomeza gukurikirana n'amatsiko yo kumenya niba abantu babo bakiriho none bamaze kubona ko bariho abarundi bashobora kwihanda imezi atatu bakavuga ati reka turebye shisekeda zakora bazanyura iyo ngiyo bagaruke tuzababona mu buryo cyangwa ubundi sinamenya rero abarundi impamvu ibatera nibo bayizi ariko ubundi ntago ari byiza ko abantu bihakana imfungwa zabo ariko icyo navugaga kirumvika cyapfa kumvikana n'icyo ngicyo reka turebe ngo kuko hari uburyo General Makenga yavuze ko abantu barwana bakomeza kuganira yego ahubwo wenda Scovia nuko atashinze agati cyangwa azabiduha mu kindi kiganiro mu byo baganira nabo baganira n'abarundi barimo eventually birashoboka ntabwo yigeze avuga ariko ashaka kuvuga Congo oya ntabwo ari Congo gusa nabafatanye bikorwa nese tuvuge ko ntambohe buriya M23 yakinze Scovia Scovia asebira ko M23 mwetse imbohe zose fite hari zitamweretse gusa tuvuge ko kuva M23 arwanda tarafatwa mu Tanzania tuvuge ko tarafatwa mu South Africa ko batabamweretse ese M23 nta mesenere yari yafashe yararwanyira arasagira gute ntiyagira mu mesenere ifata kitarababerekaza kitarabamwereka ntabwo M23 yaranguje ntabwo yimenye ndango yereke Scovia imbohe zose fite birumvikana yamweretse abishaka kumwereka cyabasanzwe bamenyerewe ku mbere ya kamera ya banamenyerewe ariko ntabwo yamweretse bose uko biri kose ntabwo bishoboka okay reka dukomeze ikiganiro cyacu turebe radio Bunagana FM turona ko ari radio iri hafi kuba yavuka ikavuga ko ngo ari ijwi rya Upend Voice of Oneke sauti ya Upend y'urukundo FM urabona iyi radio byanga byakunda iri Bunagana izakorera Bunagana mu gace kagenzurwa n'inyeshyamba umuntu ahita atekereza yuko ari radio M23 kuki usubitekereza gutyo sano kubiriki ntahantu ntahantu M23 igenzura ubundi kandi no radio nyine no kuri bo kubivugana abana bayita Voice of Upendo FM nuko izakorera Bunagana byo kuvuga ngo Bunagana FM ubanza twaba tubabeshye anje tutazabeshya ni Upendo Voice uvuze Upendo FM atrist hanyuma rero nabwo na checkinze neza ngo ndebe harakantu ngiye kuvuga ntakore ntagenzuye neza si ubwa mbere n'umuntu zinyesamba zaba zitunze radio urumva muri 2012 bari bafite radio n'ubundi bitaga Dignité FM radio
radio baronchinze batangije barimo no kuraswa bibi cyane na Sadeka do byabaye simitanum yaje mu minsi yabo ya nyuma yaje mu minsi yabo ya nyuma rero abantu baho nubundi buriya muri pressure zaba kuri mu Ventura bo ndabyita pressure mu gitutu aba abantu bakumba bakunda gushira kuri mu Ventura bo hafi yayo hafi ya mu Ventura abakada n'iki bintu n'ibyo ngibyo nyine harimo kuvuga ngo kanyamwe ngo batarayifata goma ko batayifata eh ko batagira nayo ibintu nk'ibyo ngibyo ariko n'iki cyari radio cyabagamo cyo kutagashyiraho cyo kutagarura dignité FM n'umuntu ntiyagarutse ari dignité ariko nibura iyi radio wabonaga ko yari ishibukanye imbaraga muri kiriya gihe nyine ariko abantu bakavuga ati radio yagiye mwarayiriye mwarayigurishije mwagize gute ibintu nk'ibyo ngibyo so dignité FM nako rero upendo FM kubitagarutse ari dignité FM nibura akamuga karuta gaturo ishobora gufasha ikinyeshyamba nubwo umuga utagikoreshwa cyane ariko se urambaza anje ngo ishobora gufasha ikinyeshyamba uzi yuko mu ntambara turimo kubona muri iki kinyejana turimo media itibagirana izabafasha muri propaganda yabo izabafasha mu gutanga amakuru atari urumva ko no kuva kuri social media bajya ucyo bakareka nka ministry media itangazamakuru ifatika kuko itangazamakuru naburega wavuga ngo hariho promoting aziranyeshyamba ariko yabona bize nabavangira rinabavangira rero urumva bakeneye guhuza ibikorwa mu itangazamakuru niko mbitekereza ubwo wendoza ibintu zabaza bari muri media ngo kuvuga ngo mushaki habaye iki kuko urabona iyo bakoze ama meeting bisigaraho ngaho hari n'izindi nama hari n'izindi radio muri zikoreye abirumvika singi iyo nyine zabikoreye hari n'izindi zikoreye za rucuru haba maradiyo ariko by'ukuri hari cyo bizafasha nka M23 muri programu zabo ibyo bagamije iki bagize gute niba nayishyira online wenda tuzatuyumva natwe abari abataba hafi yazabonagana ntabwo tuzi ngo iminara yayo izabigarukira hehe cyangwa se ntuze yabo ariko izabafasha mwiyogeza mwicengeza amatwara ryabo icyo ni kimwe icya kabiri gishobora no kubafasha guhangana n'amaradiyo ya leta ari kuri goma kandi agerayo ndetse kubivuga kamwe bagiye bayakupira iminara ari bandi bayakupa M23 izo bavuga yagiye icecekesha ariko wenda ntabwo nabyemeza za top Congo FM nizo yakunze kuvugwa cyane mu minsi yashize ariko ubwo nyine reka turebe twaye kuceza mbere y'umuziki reka ino radiyo izatangire niba online tuzayumva iri nko ku matwini n'ahandi nitabonera nibyo sizi ubu bizagenda gute ariko byumvikana ko ari cyo yabafasha nk'abantu bashyizeho ubutegetsi bwa administration isanzwe nta administration itagira radiyo none se wambwira ngo bari bategeka rucuru bategeka za gicanga imikorere y'izo polisi twarimo tuvuga haruguru ese uyu munsi habaye iki imiganda bayita sarongo ibyo byose kubikora badafite radiyo ibegukira ntabwo byoroshye ubwo ahubwo wawe iri ngoma nyine ngo tuzajya tubumva n'abandi tubumva ahubwo se bazanatanga n'akazi ku bakifuza uretse ko kandi ngafite agiye ku museke ubwo bazajya bareba ko ari umunyekongo ufite ibyangombwa ntabwo ari ngombwa cyane ntabwo ari ngombwa cyane n'abandi babakoresha mu itangazamakuru ibyo ntabwo babigenderaho cyangwa bazabona n'abafite bahagije bizabafasha rero nko gucengeza amatwara ryabo kandi hari icyo bigeze gushinjwa ko radiyo yibonagana barasheho igihe bahafataga birasakuza cyane mu rwego mpuzamahanga ku birebana n'amaradiyo nabonaga abantu bo muri CPJ n'iki byose babivugaho ariko ubwo wenda nta wamenya ino radio niba itaje ari iri yabigaruriye bagiye gukora mindi bagahinduramo izina n'iki byose bintu nk'ibyo ngibyo byose nabimenya gusa nyine radio yari ingenzi zari kuri pressure bishaka kuvuga abishyuzwaga bati ni gute muri 2011 mufite radio 2013 mufite radio mwubatse umukambo utayifite ubwo rero kuba bayigaruye aricyo bizabafasha muri urwo rwego rw'itangazamakuru yana shoboka muri no minsi wowe ngo mwavuganye na Colonel Ingoma uri Ingoma nagira ngo mubaze uko situation imeze yambwira ko imirwano ikomeje kandi nyine aho bari nubundi barimo bagerageza nyine ku kwitwara nk'abari mu mirwano nari maze iminsi rero ange mbona M23 isa nkaho uretse kuri akuntu bakiriye uriya mu nyamakuru kazi mugenzi wacu Madame Scovia ariko ubona ko bari barafashe amabreak amaferi rwose ku byo gukoresha kuvugana n'itangazamakuru kumbe n'iki bari bokeje bashaka kuronshinga radio yabo barimo kuzamura ku rundi rwego byanashoboka na televiziyo mu migambi bafite ishobora kuba irimo iyi proje ya media muri M23 iri ku rundi rwego ntabwo ari aka kantu ka radio barimo kuvuga gusa ni ikintu bashaka gushyiraho ku rwego rukomeye ahubwo abantu bandi bazase ko barimo gushinga amaradiyo
bazashinga n'ibindi ryari kandi abantu bahora bibaza ibindi amabendera yari amabendera bazashinga ibendera ari cyakiraka niki byose bazabikora bari n'ese bona bazigira bumvikana leta ryari hanyuma Marshal rega amakuru amazi minsi avuga anje avuga ko leta ishaka kwikura muri Rwanda na Nairobi n'ese ubwo mvaza kurikiraho iki uzakurikirana uzambwira leta kinshasa ushaka uzadusengurura tubwire ariko nawe urumenye amakuru n'ubwo mwicaho ngaho n'umukagire ngo hari byo nanga muwamuza eh hanyuma Marshal hari ku munsi wa ku itariki 27 habayeho kurasa ku baturage ahitwa Kikuku hakaba harapfuye abagera ku 8 abandi barakomereka urebye nibyo M23 ivuga ko byakozwe na FRDC ntabwo byigeze bivugwa cyane nabo ku ruhande rwa leta ya Kongo kimwe nuko igihe habaho kurasa mu nkambi ya Mugunga byasakuje bigafata intera cyane ikomeye uwarewe wese wapfa ari umusivile ntabwo ari mu ntambara kuko hano mu bapfu harimo nabana rwose b'impinja harimo umwana w'umwaka umwe witwa Stefano Ndimbati Ntimbati ufite ukwezi kumwe gusa kurinda abasivile muri iyi ntambara bizagenzurwa nande hakorwa ikiburiye sha na sinzi ngo hakorwa iki icyakorwa ni ukurinda abasivile kugira ngo bawe gukomeza gupfira mu ntambara ariko je navuga ko urebye uburyo abantu barimo gufa mu ntambara zimo kubera ku isi ukavaza Ukraine ukageza muri Gaza ukajya ndetse no muri Gaza gusa n'imurasa zo guhagati ya ntambara zitandukanye ukaza muri Sudan ya ruguru yewe aha ngaha turimo kuvuga muri Congo urabona birimo kuhabera buri muravuga ibi byabereye Kikuku ituri amaze iminsi hatwitswa abandi amamodoka ari n'iki byose abaye EDF yego nabo barenga uwo mubare urimo kuvuga so ikiriho nuko abafite mu nshingano kurinda abaturage ku ikubitiro na amaguverinoma ariko tuvuye ku ikubitiro twajya no kuri M23 okay wenda muri no minsi nko muri amezi nk'atatu ashize cyangwa ne atandatu gutyo bigaragara ko M23 ishobora kuba hari ikintu yakoze mu guproteja ikirere ahagendewe ku bitero by'indege z'intambara rero izi ntambara zibera muri Afurika biragoye cyane kuvuga ko M23 wayisaba ko inazana amamisire asenya biriya bisasu n'iki byose bintu nk'ibyo ngibyo wo ku butaka iba yagerageje kurinda aho ikontrola aho nibyo ndavuga ku rwanda rwa M23 ariko ikintu cyo kuproteja ikirere ukoresheje bisaba indege z'intambara zifite ubushobozi bwo kurasa gusenya ibisasu n'izindi misire zabigenewe zo gusama ibisasu ni ibintu bihenze cyane ni ibintu bihenze ku rwego rukomeye bifite bidafitwe n'ubushobozi bw'ibihugu bikeya ku isi muri Afurika bisaba gutera metero muri Afurika byashoboka ko mbere yo kuba bajya kurasa bajya bavuza abasirene nk'utuntu abaturage bakava mu n'abaturage bafite uburyo bwabo iyo bamaze kumenya intambara bafite uburyo bwabo bashobora guhunga ibisasu buriya ntago babikubwira ariko bamaze kubimenyera ko babihunga uko bagira gutera ibintu nk'ibyo ngibyo ariko nk'icyo uvuze ni ikintu cy'ingenzi ushyira amasirene aburira abaturage kuko ibi tuvuga hano reka tujye tuzamura uburyo dusesengura buriya Suède na Norvège bamaze kubakira abaturage babo indaki zibaproteja zibarinda ibisasu bya kirimbuzi ni ibintu bazangije nko mu myaka myinshi cyane itambutse rero izi nyeshyamba reka tuve ku twari narimo mvuga ko ikirere guproteja ikirere kuby'indege babigezeho kugura misile zisenya ibindi bisasu cyangwa indege z'intambara zisenya ibindi bisasu mu kirere biragoye ariko uburyo bwo kubaburira bashobora kubwa updatinga kubimura birahenda cyane bakora ntagiye kubera intambara ariko nibura no kuboherereza ubutumwa bugufi bwa message nubwo ntazi niba bafite ibigo by'itangazamakuru bafite ubwo bushobozi bwo gutambukatsa ama message ese gukoresha amatragite y'ahazabera intambara birashoboka kubera ko intambara zigezweho uyu munsi intambara ziri zigezweho uburyo bwo kurwana bugezweho uyu munsi nagira ngo nk'amakuru duhera amakuru museke aho dukurikiye yuko ntabwo ibyo guhisha umuntu ko muzaragwana ejo hari icyo bikivuze uyu muntu aramubwira ati tuzatera aha ngaha tuzarwana tuzakwesa uruzibuka ngo uzagira ngo tuzamwara ibyo byose byakunda sowe abarwa ibi tujye tubona muri Israel bavuga bati nitegure tugiye kurasa kuri Rafa
cyane rwose urumva rero izi nyeshyamba zirwana na guverinoma niba koko zikunda abaturage ngo zikunze kubivuga kandi na guverinoma ntabwo yavuga ko yanga abaturage niba batarashobora kwimura abaturage ngo bakore ama DMZ ahataba ibikorwa bya gisirikare niba je babwira abantu ko bazarwana ko bazarwanira ahantu nta ntambara nta ntambara rwose yibanga ikibaho none se uko tuzi ko turimo kuvuga ngo Kanyabayonga izafatwa izagira gute ariko uburyo izafatwa sivyo ntabwo wabuze ibintu nk'ibyo ngibyo icya mbere cyo sicyo nanaheraho bamenye byo gupoteza abaturage ko ko hari amategeko arengera abaturage mu ntambara ayarazwi barabayazi bariya bose barwana nibayubahirize cyo cyambere navuga icya kabiri ariko kandi cyangwa se kiri nagira na cy'ingenzi kubiha imibare ariko nibamenyesha abaturage muri tract biremewe kuba kwereza drone y'ubutasi izagenewe ubutasi ubundi hanini cyazira za communication za mikoro yego wabwira abantu ikizakorwa ejo wanatoza abantu wowe urabizi sino wakoze amahugurwa yo gutara inkuru mu ntambara ushobora kuba yafite cyangwa utanafite ariko uko byagenda kose anje amahugurwa yuko abantu bitwara mu ntambara arazwe imyambaro bambara zirazwe birazwe uko abaturage bashobora kubwira umuntu wabajije urugero icyo bari cyo urinde wowe ugize gute mu ntambara habe n'injoro habe kumanywa birazwe ntabwo ibyo aribanga so niba hari ibikorwa simbizi ariko ibyo babikora byose bikagabanya umubare w'abaturage bagwa muri izo ntambara kubakura ahagiye kubera intambara kububakira ubwihisho bw'intambara urumva nicyo twarimo tuvuga haruguru cyo kubamenyesha bishobora kunyura mu bugo bw'abakada babo ushobora kubona no kujya mu buryo bw'ubutasi bwabo bwiba amayeri y'abamaneko bakoresha bakivugisha kandi babeza bene intambara kandi ari ukuri koko urumva ukajya wumva umuntu arakubwira ibintu izabera ukajya ngo ni burage barimo kukubwira kandi nyamara ibyo ni ukuri so n'utuntu twinshi navuga aha ngaha ariko baryagize baproteje abantu abantu babyibuke nk'iyo muri Israheli hatewe ubona ko abantu bihutira kujya gushaka n'ubundi ahantu haba hasanzwe hariho kwihisha ho kwihisha hariya naho gushopinga amazi bazakoresha igihe abantu habera intambara kandi intambara zaba zikihuta abaturage babarinda intambara n'intambara zaba kandi zikihuta ariko intambara ya Kongo ibyo gutseta ibirenge rero nk'ubu ngubu umujyi wa Goma ugoswe igihe kingana kuriya reba sakirwaniwemo amezi arengane urumva reba Minova ibibumba abantu bahora bikorezwa sibyo ariko nk'abantu ba Mushaki bararuhutse abakicanga bararuhutse babaye baruhutseho urumva Mushaki rwose heruka amabombe cya gihe eta majoro ya M23 yasuraga kariya gace ka Mushaki niho ubona ko leta yabarasheho ariko ino minsi ntabwo baraswagaho rero icyo nasozezagaho muri aka kanya niba n'abantu bashobora gufata ahantu niba bafata azikwigira as possible kugira ngo ikibazo gikemuke bwangu bigabanye abashobora kugwa muri izo ntambara icyo naherukiraho rero nicyo kuganira kuko byanze bikunze nacyo jenerali Makenga yavugaga abwira Scovia uko byagenda kose trust me intambara zisozwa n'ibiganiro byaba ari ibiganiro biri formeli byaba ari informeli ariko ibiganiro byo bigomba kubaho kugira ngo ibibazo bikemuke n'ibitagenda neza rero buriya amarevolisiyo atinze ashobora guteza ibyago abayarwana birimo n'ibijyanye n'amategeko nk'uko bivugaga ku buryo ashobora kuzandama bamwe muri bo kandi gusoza kuri ubu revolisiyoneri cyangwa uri guverinoma mugasoza mugiye gufungwa ntago ntacyo byaba bimaze bariya babemba barafunzwe abandi barafunzwe bantagana bari mabuso abarwana bibuke neza yuko amategeko atangiye kugaba ibitero kuri Benjamin Netanyahu ntago n'abazabarengera ntago azabasiga yaba bari muri guverinoma yaba ari mu nyeshyamba amategeko mpuzamahanga arabareba hari abavuga ngo ntago ngakora ngo ntagira gute ariko bamenye ko amategeko arakora rero David Marshall reka tujye kuri iyi ngingo yuko hari umugabo ukomoka muri Poland cyangwa se Pologne witwa Mariusz Mazowiecki uyu nguyu yari yatawe muri yombi mu kwezi kwa kabiri k'uyu mwaka akaba ashinjwa gukorana n'inyeshyamba zitwa Mobondo zirwanira hafi ya Kinshasa uyu mugabo rero mu cyumweru gishize yari yakatiwe igihano cyo gufungwa burundu icyo gihano ni igihano kiba ari icy'urupfu ariko kikavunjwamo burundu
kubera uburyo ijyana kenshi cy'urupfu batagikoresha nubwo muri Congo bari bakigaruye. Uyu mugabo rero urukiko rwa gisirikare nyuma yo kumukatira icyo gihano habayeho ibiganiro hagati ya Pologne ndetse na Congo Kinshasa, aho abakuru b'ibihugu byombi Duda wa Pologne ndetse na Tshisekedi wa Congo Kinshasa bavuganye, hanyuma uyu mugabo ubu ngubu yasubiye iwabo. Marshal Haruyi perezida wa Congo Kinshasa yigeze kuvuga yuko ubutabera bwa kiriya gihugu burwaye. Hari bamwe nabonye muri comment barimo bavuga bati nyine ikimenyetso cyabonetse. Biri urabivugaho iki kuba akenshi abanyamahanga cyane abanyaburayi abanyaburayi ndavuga ubwo aba bafite uruhu rwera igihugu baba bakomokamo cyose, aba bantu mu bihugu bikize iyo bakiriwe imanza muri Afrika akenshi ntago bakora ibihano byabo. Ni ukubera ubutabera bwacu bujegajega, ni ukubera imbaraga baba baturusha, ni ukubera biba byavugiwe iyo ngiyo inyuma harimo no kutwemerera inkunga. Ubitekerezaho iki? Ngiye icyo mbitekerezaho n'ubundi wa mugane ubajije ikibazo cyiza kandi unakibaza neza. Ni cyumbaza na opinion yanjye, ntabwo ngiye ndu umuroya, ntabwo nzi ni opinion, ntabwo nzi by'amategeko. Buriya rero Ange, amategeko ni menshi ku isi, amaritiki rero mu mategeko ni menshi ubwayo. Wajya ku mategeko nshinga, wajya ku mategeko mpanabyaha, yaba ku mategeko ari sosiyale atandukanye ari civile. So amategeko arimo byinshi rero buriya no kuba DRC yatanzwe umuntu wo muri Poland bishobora kuba biri mu bigize itegeko muri amategeko amaze kuvuga haruguru, kandi normaloma y'amategeko yubahirijwe n'amabwiriza, we have no comment. So nibi byo Congo yakoze byubahirije amategeko, it's okay. Yaba ya diplomasi, yaba n'uburyo bwo kugira ngo iyo standoff iri hagati yabo na Varsovie ihagarare, byose ni ibintu byo gushima. Ntabwo ugiye mbona ko najya muri commentaire muvuge ngo nk'abo ngabo babiveba bafite icyo babiveba, ni uburenganzira bwabo kwanza, ariko bamenye ko icyo Congo yakoze ishobora kubahiriza amategeko mpuzamahanga. Y'amategeko yubahirijwe yakozwe na Congo, yakozwe n'u Rwanda, yakozwe na Uganda, uwo ari wese wayubahiriza ntacyo byaba bitwaye kubera yuko ubutabera bwubahirijwe. Rero abantu bajye bubaha amategeko, bareke kugenda bumva yuko muri za nabambwe. Yaba Herode wagize gute yubahirije amategeko, yaba wagize gute wabambuye Barabasi yubahirije amategeko, yaba wabambye Yesu yubahirije amategeko, izo ni inkuru zo muri bibiri yubahirije amategeko. Ikibazo abantu bafite ni iki? Icyo mbona jyewe ni uko buriya usomye wasanga LDC yakoze biriya yubahirije rimwe mu itegeko ryanditse cyangwa ibwiriza. Urumva byajemo n'abaperezida. Yego. Ikibazo ni inzira ya diplomasi. Sasa rero ahubwo wenda icyo abantu bagakwiye kuba bibaza ni ukureba niba ari nka munisiti wenda for instance uburyo gutanga imbabazi kwa perezida cyangwa n'iki no guhanahana imbohe kwemera n'amategeko, guhanahana abanyabyaha kwemera n'amategeko. Icyo amarangamutima azana aha ngaha ni ukuvuga ngo uriya mu Poland aratashye, ese mwanga cucuwe wamurekura sibyo? Ndi munyekongo wese umuntu ibintu nk'ibyo ngibyo wagende nka Tshisekedi kugira ngo wenda n'amagambo be makeye narekura nk'uriya nkarekura n'andi bakongomane nk'icumi cyangwa ijana ibazo bigahita bikimuka. Sinabonye ba Rusesa bagenda mu Rwanda bari kurwana ba Sankara bakagenda n'abandi bose bakagenda n'ikindi kibintu nk'ibyo ngibyo, kandi byose bikaba byubahirije itegeko. Iyo ikintu cyubahirije amategeko urumva ntabwo tuba tugomba kugishyiraho amagambo menshi kubera ko itegeko riba ryubahirijwe. Rega buriya Ange, iterambere icyo twita iterambere ntabwo ari infrastructure gusa ngo ubone ngo imihanda yubatswe, ibiraro byubatswe, twatashye ibibuga by'indege by'amavuriro n'ikindi iki. Iterambere rinakorera mu mitekerereze ya muntu, uko isi igenda ihinduka, uko isi igenda itera imbere, sibyo? Rero ni nacyo kintu twe nk'itangazamakuru n'inshingano zacu, urabizi ko harimo na education. Rero tubwira abantu ko niba ikintu cyubahirije itegeko nta kintu tugomba kukiveba cyane, kuko ni itegeko rindi ryubahirijwe. Bishoboka mu Rwanda, bishoboka muri DRC, bishoboka mu Burundi, bishoboka muri Congo Brazzaville, bishoboka ahariho hose, byose birashoboka. Niyo mpamvu njye mbona yuko rero ni ikintu cyo kwishimira ahubwo aho kujyaho ukiveba, si ko ukiveba bafite uburenganzira bwo kukiveba, ahubwo yaba byabagana byinshi muri Afurika, sibyo? Ibisa n'ibyo ngibyo byakwitwa imbabazi, imbabazi zigiye zitangwa, ujye ubibona
ama amnesty cyangwa se ama babyita liberté conditionnelle ngira ngo abantu bujije ibisabwa bazisabye abasaza abafite indwara zi yego zikomeye n'ibindi impamvu zitandukanye n'ibindi reka twe reka ibyo bintu tubifate ko bishobora kuba byubahirije amategeko bikaba ari ibintu byo kwishimira iyo umuntu yabambwe se abantu bunguka iki kurya mu polonya cyo aya byari gutanga no mundi iyo bitagenda kuriya nibyo je nabona ahubwo ubutaha nuko njya nguha task y'ibiganiro amatopika akatubana menshi dukwiye no kwibaza kubera iki tutajya tubona ibihugu bya Afrika bijya guhiga abaturage babyo bafungiye ahandi kugira ngo amategeko n'amabwiriza yubahirizwe sinzi icyo kintu njye nyibazaho cyane ushobora kuvuga uti Polonye ya pushins yashyizemo imbaraga kugira ngo ikurikirane umuturage wayo yego ese Kongo izaba kongomani bafungiye i Dubai babuhezemo barimo kwiyuha kuya hari mu Rusiya ngo nabonye gusigaye ngo ari umuyede ngo muri Kenya ku muyede ntagari kibazo urumva ariko nyine bajye bakurikirana ibihugu by'ukurikirana abantu babyo bafungiye handi byabazana bakarangiriza ibihano byabo mu bihugu byabo byabagira gute nabo bakarekurwa wende ibintu nk'ibyo ngibyo ariko poronyira bitakurikiranye uriya gusa nyamara hahe nabandi bagize gute baba Poland basigaye hariya muri Kongo kuko ntago turishwa neza niba Republika ya Demokarasi ya Kongo kugira ngo byitwe igitutu buri mu nyamahanga ufungiye muri Kongo w'igihugu gikomeye yarekuwe so uriya numwe igiti kimwe sishyamba urumva wenda warekuwe abandi basigaye twarebaga nyine uburyo abanyekongo batandukanye bagiye bagaragaza kuri social media ko igihugu cyabo nyine cyagaragaje ko ubutabera bwacyo burwaye niyo terme barimo bakoresha justice malade ahubwo hitabweho n'abandi kuko twemo tubivuga uzabishaka ko twagikirigana twagikoreye ubugorangingo tugikore neza tugikore ku buryo abantu batangira kubitekerezaho reka tugane ku musozo w'ikiganiro cyacu tureba uruganda rushya rukora intwaro ndetse ngo n'ibintu biturika igihugu cya Kongo Kinshasa kirimo gishaka ko bizajya bigikorerwamo uru ruganda rukaba rwatangijwe ku mugaragaro na ministri w'ingabo uyu nguyu akaba ari Jean-Pierre Bemba umuntu yakwibaza ngo ese uru muri iki gihe ikintu gikenewe ni uruganda hakenewe uruganda rukora intwaro cyangwa se hakenewe inganda zikora ibindi bintu bigezweho bishobora kugirira akamaro akarere ni uruganda rwitwa hano baravuga ngo ministri w'ingabo akaba na vice ministri w'intebe Jean-Pierre Bemba mu mujyi wa Rikasi yatangije imirimo yo kubaka uruganda ruzajya rukora ibintu ibikoresho bitandukanye bya gisirikare bakavuga yuko ari rwitwa Afridex rukazajya rukora ndetse n'ibintu biturika explosif nibyo twavuze bya grenade uru ruganda waruvuga icyo uraza gufasha iki mu bijyanye na environment nyine uko twayibonaga hano hanze icyo navuga kuri uru ruganda Kongo ivuga ko igiye kujya ikoramo intwaro ni santabwa ibintu birenze nka bitatu cyangwa bibiri by'ingenzi icyambere ntabwo dufite amakuru ahagije y'ibyo intwaro bazakora wavuza ama explosive gusa ariko ayo nayo ntabwo navuga ko ari make sibyo ariko cyo nase kuvuga ntabwo dufite amakuru ahagije muri aka karere k'ibiyaga bigari ese n'ihembe rya Afrika ku bijyanye n'ubucuruzi bw'intwaro n'ibihugu biri muri aka gace gakuze kubamo intambara by'umwihariko ariko icyo nzigiye nabo nkibona ibyo ngibyo nagerageze gusacinga n'iki byose byiyongera ku byo nsanzwe ku makuru nsanzwe nzi ni uko ibihugu nka Ethiopia byo bigeze kure mu gukora intwaro zitandukanye bafite inganda zikomeye ku rwego rwo hejuru
bakora ibifaru bakora iki n'iki buri kimwe cyose ndetse na perezida Kagame yigeze gusura uruganda rwo muri Ethiopia rukora imbunda mu gihe ngirango cya premier ministre Desalegn nduva ari waruho ntagari yo abiha mayire Mariam Desalegn ya ndatekereza kandi ari uko bimeze so nkavuga ko rero ubwo ngubwo na Kongo yabayongereye kubiga ubicuri intwaro kandi kabiri toko ryiza ry'intwaro ababa bazikeneye bo muri East Africa rwa no Uganda East Africa yungutse abantu bakwiye kwishimira ko nibura bagiye kujya bikorera intwaro amafaranga yagendaga mu kugura intwaro za amagrenade n'iki byose wenda mu gihe cyose mu gihugu byabifitanye imikoranire y'ubwo bucuruzi ndavuga ibyo muri East Africa ariko kandi nibuke neza ko iyo amadolari aramutse wenda aje cy'amafaranga y'amahanga aje muri East Africa aje kugura ikintu East Africa nyine irunguka sibyo kuko na kuko wenda aba muri Burkina Faso bazaza kuzigura abo za Senegal bazigure za South Africa cyuko ikoreye za izigure za Mozambique n'iki byose nicyo kimwe navugaga gusa cyuko ubwo Kongo igiye kujya igura intwaro ikora intwaro abazazikenera bizateza imbere sekiteri inganda muri East Africa by'umwihariko iyo uvuze ibiyaga bigari wenda mu bantu bakari nk'akantu gato ariko n'ibiyaga bigari ntagari bikeye icyo ni kimwe navuga cy'ingenzi Uganda nayo ikora ibifaru ngira ngo niba ari Black Mamba ariko bifite copyright yo muri Afrika y'Epfo ibyo nabyo ndabizi neza ndabikurikiranye kandi urwego rwo gukora imbunda muri Uganda rugeze kure bafite n'ishami ribishinzwe ngira ngo muri production ya UPDF mu kimuntu yakwita ko ari urwego rwo gukora ibintu by'ubucuruzi no kuzamura ubucuruzi muri UPDF no mu by'ubwirinzi Uganda inakora kajugujugu ariko isa nkaho igenda izihindura sinzi wabyita ngo iki zo mu Burusiya ndetse abarusiya bigeze no gushaka gufungura uruganda rwa helicopter zabo ziriya zigezweho z'intambara mu gihugu cya Uganda iyo nayo narabibonye nta n'imyaka itatu ishize Uganda iteye imbere muri ubwo buryo hano hari andi makuru yiyongera kuri Uganda uruganda ngo ruzaba ari urw'abashinwa bazanye muri Kongo muri Kongo hanyuma rukaba ruri mu masezerano Felix Perezida Tshisekedi yasinyanye na mugenzi we Xi Jinping wo mu Bushinwa ubwo nokuzategereza tukareba ariko Marshall ngiranga Afrika ntago ikeneye inganda zikora intwaro ushobora kuba uri kubitekereza ko idakeneye izo nganda ariko iyo umbwira uta Afrika ntago ikeneye imbunda none nibikeneye imbunda akavuga ko tudakeneye inganda zikora imbunda turemeranya ko Afrika ikeneye ubwirinzi none se kuki takwikorera imbunda no kubera iki ukeza kitakwikorera imbunda ahubwo wenda jewe nicyo ni cyambere narindiho rero Kongo ni ikora intwaro rwose ifite amabuye y'agaciro menshi urumva Kongo ubwo itangiriye ku mbunda rero ni ikuye n'amatelefone ikuye n'amabatteri ariko hari n'inganda mbona abanye amazi badutunganya ku barite bamaze iminsi bakoze urumva n'iki byose Kongo ni kuri ibyo n'ibindi bihugu bikomeze gutera imbere kuko amafaranga agenda kuri izi ntwaro ni menshi cyane kandi urabona Kongo barazikeneye baraturitsanya buri munsi none bakajya gutakaza amafaranga yabo bagira gute ibintu nk'ibyo ngibyo ahubwo muri Kongo nabwo kuma commentaire yaje kuri Twitter yaje kuri ibyo ngibyo barimo kuvuga ngo hehe ngo nukubona ngo muzitaha gusa ngo twari tuye kwibaza ngo kuzaronshinga ibikorwa byazo byatangiye kubikora ngo nicyo kizaba ikibazo atugomora rutashye karabaye urumva bashyizeho ibuye ubwo bizarangira atariko kuzarutaha rwuzuye turibona ibintu byageze no ku isoko nicyo kibazo urumva ibaze rero nka Kongo baramutse bakoze nk'amagrenade urumva kumwe nyine ujya ku isoko kavuga uti cyashyo n'igishinwa niki wani ibaze rero bakora amagrenade y'ibiwani rero sasa amaherezo azabaye muri Kongo Kongo ndimo kwibaza grenade bazakora ubwoko bwayo made in Kongo Anje ibyo ugeze ubitekerezaho grenade kandi bizigura bigateza imbere Afrika na East Africa kuko nabivuze ni urubanza rukomeye ariko harimo akantu kuko ari abashinwa bazazana bakabikora yego icyo rero ni ikintu numva ko kizitabirwa n'ibihugu bikajya kujya bigura y'intwaro icyo ni cyambere cyakabane nashaka gusozeza hose nakirekire rero buriya ibintu by'imbunda ni intwaro nyine n'iki byose bijyanye n'izo ntwaro kuko ntabwo ari imbunda zo na andi explosive n'iki byose na magrenade n'iki byose njye mita nibaza
ese iyo televiziyo urumva iyo ground bizakorerwaho ahantu hari imitwe y'inyeshyamba ikoresha imbunda irenze magana urumva umushinwa ataje mu kazi se nkavuga ngo rero umushinwa nabo ari soko ashobora guteza zira miliyoni ijana zijye Congo ziyongera kuri magana atatu zigize Afurika magana atatu zikaba zimaze kuba magana ane zirantwaro zikazakora zikazaba kandi n'akaga muri aka karere birasaba iki rero birasaba ko nka East Africa ishyiraho ikintu kimeze nka rura igenzura intwaro ubundi hari umuryango wo kugenzura intwaro ntoya nini ntoya ni ziri media ziringaniye ngira ngo cyane cyane ariko uwo muryango si wo kurinda kuzikora no kurinda kunyanyagira kwazo wa wundi international de désarmement ariko bayita okay ni wahoze uyoborwa na ambasaderi Mutsindashyaka Mutsindashyaka yigeze gukora nimba agihari oya Mutsindashyaka na ambasaderi Brazzaville ni ku rwego rwa Afurika uwo nguwo wari mu ihembe rya Afurika ngira ngo kuko ubundi ni organisation iri mpuzamahanga okay twe kubitenda bitatu tutaza gukotora icyo mvuga ni iki rero icyo mvuga ni uko abakongomani mu gihe zabagwa mu ntoki abazarendo urumva sha mva nkubwiza ukora akarere ka Shape bazi none basigaye bikorera imbunda kuzikora ni byiza nabishimye mu kice cya mbere ariko icya kabiri abakongomani wa mugari nk'uko bavuze mu kibazo nicyo cyari kuza imbere buriya nicyo bakeneye nicyo natwe dukeneye kuko uruganda iyo rugiye mu gihugu nka tuvuge nimba u Rwanda rufite wenda uruganda rukora imodoka tuvuge Volkswagen ntabwo ari uruganda rw'u Rwanda ko ni u Rwanda ni icyicaro cyarwo muri aka karere ubwo rero waje mu mujyi wanjye uko natangiye aho turi kuvuze ko turimo kujyana izo modoka zizacuruzwa n'ahandi ariko haza ubuziranenge wareba ukavuga ute se nk'uruganda rukora izo gerenade ni gerenade mu by'ukuri zigenewe bande n'ubundi zigenewe twebwe nicyo kintu dukwiye gutakaza amafaranga yewe rero tuzana nigire muri deal na business impungenge zawe ntabwo zari zanguye kuzumva sha ni ikibazo kitoroshye rero ni ikibazo kitoroshye gusa ubwo nyine buri ruganda terms and conditions zizubahirizwa amategeko n'amabwiriza bizubahirizwa ariko rero ziramutse nk'ubwo rugaterwa sibyo bagasahura ibintu nk'inyeshyamba za rutera muri Congo zarutwika zarusahura ubwo nkawe mbwira koko nk'ibigrenade nka miliyoni biguye mu boko y'abaturage cyaza bikatumara muri aka karere k'ibiyaga bigari bazabirebeho rero babirebeho abakongomani barabe gusa batabikoze bagamije icyo kintu kitari cyiza ariko by'ukuri nuko Congo yabitangaje ariko mu biyaga bigari amaproje yo kwikorera intwaro n'ibyo muri defense ni menshi ahari nuko amwe adashyirwa hanze za UPDF TPDF muri Tanzania gisigara cya Tanzania cyangwa GWTZ mu Giswahili gishyiraho na nshira ta Tanzania babite nabo bafite iyo mishinga ni ibintu abantu bazareba cyane cyane ko abantu badukurikira hano ku Museke TV twababwira ko proje zo gukora intwaro ntabwo zikunze kuba ari imishinga ya gisirikare ikunze kuba ari imishinga ya gisivile za Boeing ziriya urumva zikore indege z'intambara zihambaye ibari imishinga ya gisivile ifitwemo harimo sheya wenda z'abasirikare ariko rwose ntabwo ubundi nta byacitse ubundi byagombye kuhaba hari na proje muri Israel niba ari Rafael niba ari ihe nabonye ishaka kuzakora amamisire n'ibi bintu bisama amamisire ngira ngo no bazabikora no mu Rwanda ntabwo wigeze ubibona nibyo kuri tekinoloji yo kuri urwo rwo hejuru ariko biranditse n'iminyamakuru byarabyanditse ntabwo ari ibanga rikomeye cyane so proje zo gukora intwaro ni nyinshi muri Afurika no biyaga bigari ariko nyine bazabikore barebe ukuntu byakoreza amategeko ntibizaturimbure ngo biturangize ariko kubiveba ntabwo bihagije rero ubu se ushaka amahoro ategura intambara genda uva ari ibintu byiza bakora imbunda bakora iki n'iki bintu nk'ibyo amafaranga yazigendagaho ajya muri za China ajya zahe hose aze erega Ange urumva ko ari nk'amafaranga ashobora kwangizwa akora muri defense ariko ntabwo ureba ngo yagendaga angana gute n'ubundi kujya kubihahira iyo kuri sibyo rero umwe nyina aho ngaho bazanye urwo ruganda rero ayo mafaranga yatakaraga muri ibyo ibihugu bishobora kuyarizavinga ahubwo agakora ibindi bikorwa remezo bikenewe cyangwa se akajya mu buzima ndavuga yagendaga atakara avunjishwa agira gute yajya kubirangura kure nicyo kigeni navuga
gusa ntibizabyara ihangana y'ibihugu ngusange mu gihe twaye tugezemo cyo gukora nyine iryo terambere twarimo tuvuga haruguru habayeho guhangana n'iki byose kuko uzi neza yuko ibintu bya defense bigengwa na politique ibiriho yego niba politique muri Afrika igiza mihangana ubwo rero haba ikaba ari ihetse mu biganza cyangwa mu bitugu iyo defense ibyo byo muri defense urumva haje mihangana byaba ari ikibazo gikomeye cyane ariko twagiye tubona mu mahanga ya kure ko iyo igihugu kimwe gitangiye gukora intwaro akenshi bitera urwikekwe mu bindi mu baturanye babyo reba nk'ubuhinde na Pakistan reba n'ubu bushinwa na n'ubuhinde reba Iran na za Israel uko biba bibanye na Arabia Saudite eh reka buryo umwanzi wa mbere mu bega bigahe abanzi bangana cyane hari munako munuze muri Middle East ntabwo ari Israel na Iran abakiba bakomeye ni Saudi Arabia ntuza na Iran cyane kurusha na Israel biri ku rwego rwo hejuru Saudi Arabia na Iran na Iran na kurakoze kubera ibira by'aba Shia n'aba Sunnit okay byo bishingiye ku ideni cyane ariko no ku gisirikare nyine bararasana ariko banyuze mu proxy mu mitwe bagiye bashyiraho bo reka rero abari badukurikiye ikiganiro cyacu tugisoreze ahangaha twishimira umusanzu wanyu mutanga mu bitekerezo kuko nimwebwe tuba twakoreye mujye hariya hatangirwa ibitekerezo namwe mutange ibyo mufite kuri izi ngingo tuba twagiye tuganiraho hanyuma ikindi abatarakora subscribe mugende hariya hasi muyikore kandi mukande akazogera ibiganiro nibiza mujye muhita mubibona ndetse mukore like munakoreshe ya ibiganiro bigere kure David Marshall ndagushimiye cyane nanjye ndagushimiye ubwo nibi dukundira imana kiturinze ubwo naho kuwa gatano kandi ndatekereza ko twazahura kuwa gatano rwose sha tuvuga makuru atandukanye nayo tumwe kuvuga kuri Kanyabayonga nuko njye mbitekereza reka tubitegereze nubundi abadukurikira igihe umunsi ku wundi barabizi ko tugenda tubaha amakuru aba agezweho rero navuga ngo ciao mugire ibihe byiza ibiganiro ku Museke TV bihoraho urakoze cyane.